Ibyo mberuka tugiteta, ahubwo noneho ibisigaye biriho, njye ni uko ubwoba bwaranyishe niba nzasubira iwacu, ubwo ndaje ngugire inama. Sha Oda, nubwo uri umwana pe, akurangira inama. Bivuze ko najya niburira yewe. Nukuri urapfa. Nakugira Iyo inama. ngiretse ndayemera, kuko nsigaye ndara ntekereza ngo ko si usubira iwacu. Ese wowe iki kigutera kumva wasura iwanyu? Oya Oda, rero mu rugo si twari tumeze neza? Mu rugo hari ikintu twari tubuze uko waturebaga? Sinafite akazi kanjye, ndi umukobwa nimereye neza. Hari ikibazo uzi nagiraga? Mve mu rugo banshyingire rwose neza, nkore ubukwe bwiza. Ariko uzi kuba ikintu wagiye gushaka na n'ubu utaragifata? Kagira inkuru noneho abana nyagasani, reka da. Nuko madamu, urumva wateta, urumva nta kigukora gahunda. Ahubwo se yazikoze ryari? Nakubwiye amasengesho yawe, ukora mu masengesho Kanguka chérie, mva murabure rero. Uriya mutipe wawe ubona kuriya azi akazi. Nimba ikubwira ikibazo cyawe ntabwo uri bunyumve. Uriya uramugusha neza, ntumubwire nabi kwa kundi dutomboka tukabwira nabi. Umutwara neza, kumva ukamwitaho, nimba ari surprise ukazimukorera, bariya baba batarabona ibintu byinshi, urumva ukamusirimura nyine hahandi akwegera, nawe ukumva ntabwo ukimwijana. Okay? Uzakaza gukorera nyuma yaho agukorera akazi, noneho umugabo wawe ushyuka ukamwibagirwa. Njye simubeshye, umugabo wanjye yaramwibagirwa, araza agakora inshingano ze nk'ibisanzwe, ntabwo akingurura cyane. Ahubwo iyo yagiye, ceceka wumve, nibwo urugo rwubakwa. Ubu ndabona n'amasaha yamfashe. Mbe madamu, umugore mwiza nishakiye nkunda. Umugabo mwiza nihebeye kandi mwiza cyane. Ngwino nkwitumire di. Naje mugabo mwiza. Sawa, meze neza. Shaka urebe ariya magambo. Inshingano zanjye. Ah, chérie, nkunda iyo mbwiye amagambo nk'aya ngaya, ni ukuri kw'Imana. Nongeye turi kumwe, numva utanansiga. Chérie, wowe nkunda mu bandi. Nibyo. Naragutoranyije. Nawe unyica mu mutwe, unyica mu mutwe gusa. Ndagukunda, mba numva twagumana nyine, ntabwo wabyumva. Chérie, ibi byose byanjye. Nibyo. Uri indatwa mu bandi. Chérie, ndagukunda ikibasumba cyane. Murakoze cyane. Ahubwo se chérie, kohereza ayo magambo nibagirwa umukozi namuhamagariye. Icyo gukundira umugore mwiza, nujya ngo utume inkweto dayi, nakerewe ku kazi. Ushaka kujya ku kazi kandi? Yego. Nawe uyu munsi ubwo ngubwo na breakfast ntacyo. Chérie, umugore mwiza, akazi ni ukuri niko kajya mbere. Ndabizi nawe ukeneye ko bwitaho, ariko urabona ko rwose nakerewe kujya ku kazi. Mbazi ukabisohoka, reka tugumane n'indi sana. Akazi ni ukuri niko kajya mbere. Ndabizi ko nkwiriye kukwitaho, ariko rwose mbarange mu kazi ko bashobora kunyirukana. Ntabwo neza ibyo mu kazi, ejo wagenda udafashe na breakfast basi. Chérie, ndetse nayigutegurira ntabitinda. No, nta kintu ndi bufate, ahubwo natinze ngirira vunzanira inkweto, ni ukuri, kandi iravadura amasaha yafashe. Ntabwo ndebe iby'ako kazi basi. Chérie, ntabwo ubona ko amasaha yageze? Iravunzanira inkweto njye ku kazi. Ntabwo, ariko wibuke ko nawe kwisi akazi yapfuye atakarangije. Ntabwo ujya uguma ku kazi, ntiwita ku muryango, ibintu by'akazi wowe reka n'akazi. Chérie, ngira vuba ngende, ibindi turaza kubivuga. Nta, ndumva akazi ariko ushyize imbere cyane basi, ariko nta kibazo, reka nkuzaniza nkweto da, arakirana iby'ako kazi. Mva chérie, garuka hano nkubwire. Nanone kandi Ngwino nkubwireho gatoya. Ko chérie, ndabona wari usigaye ubabaye. Ntabwo byabura kumbabaza, mba ndakayemo gato ariko ntakundi sinzi ko nkubaha. Chérie, ni ukuri ndagukunda cyane ndetse uri uwa mbere pe. Ntabwo nareka kukubwira ko ngukunda. Kandi nicyo cyatumye nkwizanira. Kandi we ntabwo ubizi, ntabwo uri kunsohokana ni wowe unyiteje, ntabwo uri kunsohokana ahantu bajya kunsohokana heza Genda. Ni ukuri. Umva se, ndaje ngupange muri iyi minsi ngusohokane, ahubwo tuzasohokere. Ni wowe uhaza. Oya. Nababwirwa n'iki? Oya, mpitiramo ahantu heza ukunze wumva twajya. Kirabizi, ahantu hose wanjyanaga hose nabonaga ari heza, ariko njyana hano hantu nkabona harenze ahandi, niyo aho wanjyana hose chérie hose nzahakunda. Hari ahantu heza maze kubona nshaka kuzakujyana. Ko chérie, wazakujyana ntabwo twigeze tujya ku Gisenyi. Ntabwo ku Gisenyi nari mbashaka maze igihe nshaka kuzabikubwira ariko Murakoze cyane. Chérie, ndashaka ko tuzajyayo pe, nzagusohokana kandi nizeye ko uzishima. Ni surprise y'umunsi. Ndagukunda pe. Wagira unzanire inkweto njye ku kazi. Ikintu cyane byo birabaye. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Nese mani, Waza buje mabuja w'amafaranga, mbona mabuja ni umuntu mwiza kandi ashobora kuba anafite amafaranga kuko mbona ayatanga. Ntabwo wamuguriza amafaranga akayaguha. Koze hasi unyibutse ibuye. Uzi ibintu mabuja asigaye ansaba? Yarambwiye ngo turyamane, ukumva azampa amafaranga menshi, aza yewe azangurira n'inzu. Noneho yaranambwiye tuzajyana n'i Dubai, ariko nyine narabyanze, urabizi, kubera iwacu ni abarokore cyane, narabyanze pe. Noneho ukunguza amafaranga ufite ahantu wayakura? Mabuja wawe yarakubwiye ngo mugire aguha amafaranga, none ngo Kirungo wangurije amafaranga, nkugurize amafaranga njyewe ufite ahantu wakura amafaranga? Buriya ari nkanjye sohoka iwacu dukora mpamvu uzajya uramenya ahantu umuntu yavuye. Wavuye mu cyaro uje gushaka amafaranga, none ubonye ahantu wayakura ukazana ibintu by'ibitata aho ngaho kweri. Imboga zibona abana koko. Ariko uzi ko ari byo mwana? Ya, nibyo. Reka ngende ayo mafaranga nyafate, n'ubundi mba nirirwa nza kuguzaguza kandi bakayampaye. Uri umuntu w'umugabo. Umva mani, genda ubikurikirane gutyo. Nzakubwira ukuntu byagenze. Ubu uzambwire tu ntaribe. Sawa. Sawa, turi kumwe. Bye. Sawa. Akuze uko usekeje, uretse ibyo numvaga ari byo ego kwa. Nawe ntabwo ubizi, nahise mu mabono uri mu mandazi. Nshuti zuriya mwana nanjye narimo kumbera perise. Reka reka, njyewe numvaga nahiye. Nyine cya gihe ujya kumufata ku kibuga cy'indege mbwa ngo ugiye. Yaje asa neza. Umva nkesha nashakaga nanjye kujya kumureba nashyushye, akusha biranga nyine akazi baranganira fo. Ntabwo byari kuvuga pe, ariko nyine ntabwo birenze. Amakuru twayaga tuvugana kuri telefone rero, aho yambwiye dore waje. Umva sha, bireke noneho ubu ngubu si wa mugani bavuga ngo ibyago bibwira abagabo abagore bigaramiye, ubu bisigaye bibwira abagore. Reka da, byarakugwiriye rero, byarakugwiriye rwose. Wowe urabivuga urabizi, ndayaguha. Nawe sinjya nkumenyera pe. Akorana udushya. Ibibazo mfite muri iyi minsi ahubwo niba uzi neza ko utagisenga, mfashe ubisubiremo gusengere. Si ni iki cyaguteye n'urugo ubwoba? rwanjye. Ni iki cyaguteye ubwoba? Ukuntu none uzi ukuntu nyine ibintu byo gusenga nabigendagamo gake. Ndakuzi kuva kera. Ahubwo se uranzi? Ndakuzi, urara mu byumba, ndakuzi. Noneho ubu ngubu imisozi iriho Imana ni njye uba uyizi, ahubwo mbaza ngo ejo tuzagera. Tuzajyana nawe wigire. Njye wasenyeye ahubwo nkomereza izo nkuru. Twateye burage ariko nyine gusa birababaje bisi nyine. Ubundi umugabo wanjye ewe kuva ikibazo uranse. Inkuru zawe sizijya zishira, tubaye ukambwira. Ikibazo uranse. Wasanga ugiye kumbwira ngo yaragusohokanye, nkumva izo nkuru. No, ntabwo ibyo ngibyo wapi, ntabwo yansohokanye, ahubwo se shayi igenda biheruka, ibyo mperuka tugiteta, ahubwo noneho ibisigaye biriho njye ni uko ubwoba bwaranyishe niba nzasubira iwacu, kuko ndaje mbugire inama. Sha oda, nubwo uri umwana pe, akurangira inama. Bizi ko najya niburira yewe. Ukuri urapfa. Nakugira Iyo inama. ngiretse ndayemera, kuko nsigaye ndara ntekereza ngo rwose usubire iwacu. Ese wowe iki kigutera kumva wagisura iwanyu? Oya oda, rero mu rugo twari tumeze neza, mu rugo hari ikintu twari tubuze uko waturebaga, sinafite akazi kanjye ndi umukobwa nimereye neza. Hari ikibazo zinagiraga mve mu rugo banshyingire rwose neza, nkore ubukwe bwiza, ariko uzi kuba ikintu wagiye gushaka na n'ubu utaragifata. Kagira inkuru noneho abana nyagasani, reka da. Nuko madamu. Urumva wateta, urumva nta kigukora gahunda. Ahubwo se yazikoze ryari? Nakubwiye amasengesho yawe, ukora mu masengesho Mbasha mama rero buriya njye sinanamurenganya. Hari aho ngera nkabona nyine nawe ubwe si we, niba ari Satani imugenderera, niba ari iby'iwabo, ntabwo mbizi, ariko no kuri biri too much. Wavuze ikibazo ufite wa mugore we. Ntabwo nkeka ikibazo cyawe ni Ngenda byumva ufite ubwo waragowe. Ok, reka mubwire nyine njyewe impamvu ntamurenganya. Afite ukuntu ahora ari busy mu kazi. Ukabona ntabwo ari uko atabishaka, ahubwo nawe ubwe nta mwanya abibonera. Nta mwanya wibonera, nabikubwiye, abagabo bose niko bameze, baba bahugiye mu mafaranga. Mpamvu rero nanjye nuko byatangiye. Ubundi ndi umuntu mukuru, ubona ndi umwana, ndi umuntu mukuru, njye mba nafashe kane. Abagabo b'iyi minsi nyine abahugiye mu mafaranga, nakwite batekereza ko tuba twaraje kwicara tuhu, agataha ananiwe. Nanjye n'ikinakubwira nyine ukabona birajabereye. Rero njyewe ukabona bikemuye agasozi. Njyewe abonye nabivamo, guhora nsimbukana nawe, nsigaye nirwanaho. Jesus! Oda, ntabwo wabinkora kwirwanaho. Nyine njye ndashaka kubisobanurira mu buhe buryo? Listen, ufite umukozi, urabizi ko mugira, ntabwo ujya wibura n'abakobwa n'abakuzi b'abakobwa mba mbona. Ubwo nawe ukunda gusenga cyane, ariko sinzi, bariya bajama ntabwo bazi bakora akazi. Ndamufite w'umwana mwiza, noneho aranyubaha. Ubundi ntabwo bikinsitireza cyane. Umugabo ngo yaheze mu kazi, ngo akunda amafaranga, what and what. Ajya agenda yakorere, aze nyarye, ubundi nzanishimisha. Ntabwo napfa kubimwereka cyane, ariko man, nawe ubigiramo uruhare, uzana ubujiji ngo ndasenga, ngo iki n'iki, ngaho umubiri ni ukurya, noneho wiraburiza abantu bakote kandi ubana n'umuhungu mu nzu. Ibyo bintu biba ari byo. Kanguka chérie, mva nkurabure rero. Uriya mutipe wawe ubona kuriya azi akazi. Nimba ikubwira ikibazo cyawe ntabwo uri bunyumve. Uriya uramugusha neza, ntumubwire nabi kwa kundi dutomboka tukababwira nabi. Umutwara neza, kumva ukamwitaho, nimba ari surprise ukazimukorera, bariya baba batarabona ibintu byinshi, urumva ukamusirimura nyine hahandi akwegera, nawe ukumva ntabwo ukimwijana. Okay? Uzakaza gukorera nyuma yaho agukorera akazi, noneho umugabo wawe ushyuka mwibagirwa. Njye simubeshye, umugabo wanjye yaramwibagirwa, araza agakora inshingano ze nk'ibisanzwe, ntabwo akinkurura cyane. Ahubwo iyo yagiye, ceceka wumve, nibwo urugo rwubakwa. Nyiresha mvuze ikintu mvuga gusa, ako nyine sinzi utabifata nabi, gusa ndumva wararengereye. Arengereye none se si wowe uje unakira, si wowe uje unakira? Umukozi. Rwose abaye ikizi, nakubwira uranza ukamwitaho, ha? Ku buryo nyine azaza kwegera n'iki, ukabona ntabwo ukimwijima. Iyo amaze gusirimuka chérie, nta n'aho aba akorera umugabo wawe, ngakomeza umubiri ukurya. Ngaha nta kibazo, reka twemere ko agukoreye, ukumva nyine ukumva uranyuzwe. Ese ubwo nk'ubwo nk'iminsi y'umujura iba 40, ntabwo ikiri 40? Ntabwo azamfata, nashaka nishaka izaba 20 muri 15. Ubwo si iwanyu urumva utabashebeje? Iwacu? Reba iwanyu bo. Ubuse bazi okay, ngaha iwanyu bazi ibyo uri gucamo aka kanya, kutagira ngo ubibabwire, kuki ari njye waje kubibwira? Ntabwo babizi yego, ariko kugira ngo bakumve urimo guca inyuma umugabo wawe ku mukozi. Nanjye reka nkubaze. Ubabaye wenda. Nyine reka nkubaze, Ubu ngubu nimba uje umbwira ngo ibiki n'ibiki, ngo ibiki n'ibiki, nari mbizi ubundi ko tutagendana neza. Umugabo nagume mu mafaranga, nawe ujye uhora uhobagira mu masengesho tu. Wambwiraga iki se ubundi nimba wumva uri kunyumvira ubusa? Mwese oda, tuvugisha ukuri, iyo niyo nama ungiriye inshuti yawe. None kungishije inama nakugiriye iyihe? Njye nkubwiye ko nabigenjeje, uraseka? Oya, ntabwo nsetse, murandiriza. Urareze. Ngo mu masengesho nzakurangira ibyumba byinshi byinshi, aho ku icyumba cyose uzajyamo ntabwo uzataha n'ubundi mu rugo. Ariko ikibazo udahura na siporo inshuti. Ndi inshuti mbi? Ubwo urumva nkushutse, urumva ndi kugushutse? Maybe, sinzi ukuntu nabyita. Nyine uri kumva ndi Gusa kugushutse? nyine imbere yanjye Inama nakugira, gasheri. Oda, iyo ni inama? Tuvugishije ukuri, umuntu ukunda wamugiriye inama, ese undi mwagiye Nyine mwiyubaha? nimba wumva iyo atari inama, nta kibazo, tubyihorere. Oya, jya wiyubaha. Turapfa iki? Ubwo wumva atari inama, guma muri gahunda zawe, ntuzongere kuza umbwira ngo umugabo ngo iki n'iki. Ndumva nataye umwanya wanjye gusa nza kukureba, kuko hagati Genda mu aho nta masengesho. n'ikintu. Genda mu masengesho, nta Ubu umfashije iki mu by'ukuri? Genda mu masengesho, nta kibazo. Kajiji gusa, buriya nataga umwanya mvuga n'iki nawe rwaje umutwe na bariya simba nshaka guhura nabo. Abajama tuba tuziranye babane nk'akariya amasengesho n'ubundi nabizi ko ntazayavamo, umwigisha rwose ngo azafate ariko buriya ntazabivuga. Ariko si umuyaga yagiye, kabonye nawe yagiye yansize ntabyitaho, nashaka azabyihorera, nawe kasigaye abinkorera, nashaka azajya aguma ngo mu kazi nkamukenera nkamubura nkajya gute? Ariko we yarananyumva, aranyubaha kuko ndi umwirabura, ntabwo birenze. Ukuntu mwagiye nagikunda cyane, nyuma nsigaye ngikunda cyane, ndahera amafaranga, abashaka kunyitaho nk'uko mbishaka, ndi kumva n'amasaha aracyari kare, ntabwo tumuhamagaye turi kongera twishimishe, ntankunda se noneho Maka Mike Mark, enda hano, enda hano yewe, tekeye ndetse byihorere, niba birashira turagura ibindi, ngwino hano ndagukunda. Mike, uri umusazi, ngwino hano bireke. Mike, aho wagumye no mu kazi kawe kandi mbona mukeneye, ngwino hano, ngwino. Kirungo cyiza mbona nkumva ndazongereye neza, ngwino gera hino. Se kuba ufite isoni, ibanguka. Nari mbitabye mabuja. Se ko ndeba ufite n'isoni, kuba ufite isoni. Mabuja se nawe bazi ibyo. Oya zizi se, ntabwo uramenyera. Buri mabuja. Nayangira rero nawe nkabura aho. Yego se mabuja, ngewe ubundi. Sinacyamenya. Rwose. Ntabwo bigoye, mpobera rwose, ibintu uba wiga ni ibiki yahera mpobera. Rwose se. Oya rwose mureke. Wowe. Mpobera nyine, ubona gukumva ariko. Mabuja. Isoni, ufite ubwoba, ntukangire isoni. Mabuja, ndaguhobeye. Kwanza ni ibintu byo kunywa wawe shaka ko bireke. Basabye mwita sima, mabuja, ndaguhobeye. Ese ubwo birarenze? Ewana. Wowe ntukitinye, sibyo? Ntukitinye, ndagukunda kandi cyane. Oya se chérie. Ngiye kurenga, ndagukunda. Njye mba mbona usa n'umugabo wanjye, nsigaye ngukunda cyane kurenza umugabo wanjye. Oya se chérie. Noneho ako kantu ka chérie, umushahara nkukubye gatatu. Yesu we! Ntabwo birenze, kandi ikindi gihe turi kumwe ntukazaze wambarisha bino mipira. Kuramo icyo gipira, ubona ko washyushye. Igihe turi kumwe njyewe nta kintu mba nambaye, aho uraza wishyizeho ibyenda, ibikoti, ibikweto. Reka, igihe turi kumwe jya wumva wisanzuye, sibyo? Reka mbabwire, uri akarabo gatatse umutima wanjye, kandi nanjye ndagukunda mabuja, ndagukunda cyane pe. Nibyo? Cyane rwose. Ibi bintu bituma numva nkukunda kurushaho. Ikibazo se kandi, umugabo wawe? Ariko uriya mugabo mufite ikihe kibazo? Rero, Ataha bwije, ntajya mbonera umwanya, kandi wowe turirirwana, nkorera amafunguro, tugasangira, tukishima, mbese wambera ijuru rito. Niyo mpamvu ngomba kubikwitura. Umva mubwire chérie, buriya reka, uri na mwiza akomanya. Ubundi bose na sha bose nawe ndahita mukuramo neza, uri kumva? Ubundi ngiye noneho ndanagutwara burundu. Nibyo? Yampaye. Turajyana. Niko bimeze, ntabwo ngera mu mubiri mabuja kundebere kure se? Nigira hino, icara hano unyegere. Chérie.